Yes, nibyo koko bihinduye isura hano ku mbuga nkoranyambaga ibyaho biba biri mu buryo busa nk'amaseri cyangwa se episodes kubera ko tugenda tubona udushya twinshi tujye dutandukanye ariko kandi binagendera ku nkuru ziba zigenda zivugwa. So rero muribuka ko benshi mwabonye iby'inkuru yasohowe n'uwitwa Clarisse abinyujije kuri Clara TV show, aho yavugaga ko amashusho yavumbuye cyangwa se amashusho yibitseho yashyize hanze ari amashusho agaragaza umunyamakuru Murungi Sabe. Iyi ni inkuru yitabiriwe cyane ko uyu Murungi Sabe n'ubundi nawe ari umuntu munini hano kuri YouTube, ariko kandi bikaba byaranavugwaga ko yafatanywe n'imwe mu mpanga nazo zikunzwe n'abatari bake hano ku mbuga nkoranyambaga. So rero navuze ko bihinduye isura kuko muri kubibona aho unyarukira ku rubuga cyangwa se kuri channel y'uyu Clara TV show, ukamanuka ukagenda rwose ukegera hamwe hahoze ikiganiro cyabaye akasamutwe, dore ko iki kiganiro cyari kimaze kurebwa n'imbaga y'abarenga 500,000 igice cya miliyoni cyangwa se inshuro kimaze kurebwa, zikaba zari zigeze mu 500,000 birenga. Ariko nk'uko mubibona ikiganiro kikaba cyamaze kumanurwa nta kabuza, dore ko uko bigaragara ikiganiro kitakiri kugaragara. Ikiganiro cyari gifite umutwe ugaragaza ko Sabe ngo yigize rambo ngo cyangwa se yigize rambo gasimbuka kavunika. Iki kiganiro benshi mwarakibonye muri kubibona ko cyamaze gusibwa. Bikaba rero bivugwa ko Murungi Sabe yamaze kuba ahereza uyu nguyu striker cyangwa se amwohereza gisa nka warning, amubwira ati ibyo bintu byo kuviyora uburenganzira bwanjye ntabwo byemewe, cyane cyane ko ibi ngibi YouTube ibyemera mu gihe wabangamiwe cyangwa se uburenganzira bwawe bwahonyowe. Ushobora kugaragaza impamvu zifatika, YouTube nayo ikaba yabigufashamo ikamanura video iri kukugaragaza nabi cyangwa se ikabibwira cyangwa se ikabimenyesha nyiri urwo rubuga. So rero iyi ni video nini cyane yari irimo izamura iyi channel, ariko nk'uko mibona yamaze kumanuka ntawahamenya ko Karara yayisibye ku bushake kuko ubwo yari kuba yahagaritse gukora ibiganiro bivuga kuri iyi saga. Ariko murabona ko ibiganiro byo birakomeje, ariko ikiganiro cya mbere ikiganiro cyabaye akasamutwe akaba yamaze kuba akimanura. Rero ibingibi tuvuze nunyarukira no kuri Instagram urasangaho umunyamakuru DC Crema nawe yatanze impuruza ku bakoresha YouTube ababwira ati mu kanya gato katarambiranye murakira striker abantu mwese mwakoresheje ya video ya mbere. Video ya mbere rero nta yindi ni Karara wari wayibrekinze hanze, ni nawe wari ufitemo watermark muri iyo video. So rero urumva ko niba koko bifite aho bihurira, urumva ko umusaza ashobora kuba yisubije ikuzo. Abazi uyu muvandimwe kuri iki kintu rwose arindwa mubi. Arindwa mubi cyane kabisa. So rero akaba bivugwa ko ari we wamaze kuba amanura cyangwa se ari potinga iyi video kugira ngo ibashe kuba ivaho. So rero murumva ko abantu no kwitonda nubwo mwamena imiceri nubwo mwarekura amabombe nk'uko bamwe babyita, ariko mukagenda gake gake mwigengesera kubera ko anytime namwe mwabigwamo cyangwa se twese twabigwamo. So rero nk'uko muri kubibona video yo yamaze kumanuka, bamwe bati ni fresh Sabe rwose urabiyeretse ugomba kubibutsa uriwe ko udakinishwa, abandi bati wagomba kurekaho video abantu bakirebera, abandi bati uyu mukobwa rwose mwari mwaratinze kumanura video zati n'izindi muzimanure. So rero nk'uko muri kubibona byahinduye isura. Reka ngene gutinda mu magambo ahubwo mbareke mwikomeze mwikurikirana ikiganiro. Iki kiganiro cyabereye kuri Space aho Muyango nawe yaje asobanura ku kintu kijyanye n'amashusho bivugwa ko araye amashusho amugaragaza cyangwa se bavugaga ko ari we uri mu gikorwa cyo gutera akabariro rwose, ari abantu barenze umwe cyangwa se ari benshi nyine
na amashusho yagiye hanze abantu bakavuga ati ni muyango muyango yagarukaga kugahinda yabikuyemo ndetse anasobanura ko mu byukuri atariwe ndetse nibindi bigiye bitandukanye by'umwihariko icyagarutsweho cyane ni ikintu kijyanye nyine n'aya mashusho y'urukoza soni cyangwa se y'ubwambure bw'abantu amaze iminsi asakara ariko kandi n'izi nkuru inkuru zinjira mu buzima bw'abantu inkuru zigenda rwose zumvikanisha amabara y'abantu zibashyira hanze zibandagaza zibagaragaza cyangwa se zibambika ubusa. So rero reka mukomeze mwiyumvira uko muyango yabisobanuraga na bagenzi be kuri Space ibindi ubwo tuzakomeza dukurikirana iby'izi nkuru uko bigenda ko bigenda bihindura isura natwe tuba duri aho ngaho tureba turi ku ruhande ariko kandi umubano mu bantu nicyo cya mbere ngiye nkunze kubivuga ntyo abantu bakabaye bicara bakiyunga ubuzima bukendereyeho kugira ngo abantu babeho bahanganye buri wese abe yiteguye guhemukira undi kubera ko abantu bamarana. So rero nibyo ngibyo reka njyewe mbareke mwikurikiranire iki kiganiro uko cyari kimeze ku batagikurikiye ariko kandi namwe mwagikurikiye mukomeze muduha ibitekerezo uko mubyumva ese birakwiye ko abantu bakomeza gukangisha abandi amashusho y'urukoza soni ese birakwiye ko abantu bifata aya mashusho cyane cyane mbere y'uko ajya hanze ubundi kuki abantu bayifata mwebwe mubyumva mute ese birakwiye ko twakabaye turi muri sosiyete idiskita ku bintu by'ubwambure gusa n'ibiki nta rindi iterambere tuganiraho ibyo byose mugende muduha ibitekerezo muri comment ese niba koko umunyamakuru Sabe yaba yamanuye iyi video ari mukuri ariko kandi niba atari nawe ari inshuti ze cyangwa se abakunzi be babishyize hamwe bakaripotinga muri yo kugaragaza ko uyu muntu yakorewe violence cyangwa se yahohotewe ese bo bari mukuri cyangwa bagomba kureka karara rwose nawe agakomeza atwereka ko ibyo yatangiye cyangwa se umugambi we yatangiye avuga ibintu yari afite impamvu na fact nk'uko nawe yaje abigaragaza avuga ati abante yamabuye nyaboneka nyamareka video ngiyi ariko mu bigaragara video ye yamaze gusibwa reka mukomeze mwiyumvira kuri Space ko byari byifashe munaduha ibitekerezo aho hasi ibindi nakagaruka tuvugana uravuga ngo urashaka kugira ikintu bivugaho muyango ayo mashusho warayabonye narayabonye ariko wowe uvuze YouTube gusa YouTube aho ni hamwe ni hake ushobora kubibona ariko ugiye nko mu ma WhatsApp y'abantu mu ma Snap nyine kuri social media z'abantu ho biri too much kurusha nizo za YouTube n'ama Instagram byinshi biri iyo video narayibonye ababihererekanya babazanye none Instagram yawe barayihakinze oya iriho ahubwo nuko nari nsigaye posting ifoto nkahita mbona nk'umuntu aje nko muri comment yanditsemo nk'ibintu ngo wowe ngo nabo nyine ibintu bitangaje nari narareke mvuga reka mbanze ndekere gupostinga ndebe ahantu ibintu biri kugana ariko nabonye byabaye too much rwose. Okay. So rero turashaka kugira ngo tumenye like ntabwo turimo kuganira nka sosiyete nk'aha ngaha nk'abantu nk'abavandimwe turimo turaganira ngo tuganire nawe utubwire. So video ni video nanjye nayibonye da turabona video y'umukobwa ntabwo niyo mvuge ngo niwe kuko ufite ukuntu ntabwo zarasinza guhamya ko ari wowe kuko ntabwo nari mpari tuvuge umukobwa kugeza amasaha njye nabonye ameze nka muyango cyangwa ari muyango asa na muyango hari ahantu wari uri hehe byari bimeze gute wisanze hari ahantu gute icyo ni kimwe uretse gato njye nta miyaga twumvikane twabonye video so ndashaka kugira ngo utubwire iriya video imva niva iriya video no kuyitirirwa ni wowe niba ari wowe yageze hanze gute waba arabigizemo uruhare kugira ngo ijye hanze icyo ni kimwe niba atari wowe kubera ko iri kukwitirirwa ikindi cya kabiri kuki irimo gusaka gusa ngiye kuvuga ijambo utubwire ukuntu abonye iriya video ni uko yagenze ubitubwire noneho tusabe uburyo abantu bahagarara gusakaza iriya video ngayo ngo ku ijambo ni iryawe ni ukuvuga iriya video nayibonye hashize igihe kinini hashize nk'ibyumweru nka bibiri niba ntibeshye muri kunyumva
hashize nk'ibyumweru bibiri iyo video umuntu wa mbere wayimpaye ni umushuti wanjye arambwa ngo hano hari video hari umuntu umbaje ngo uwo muntu ni wowe mbanza kugira ngo ni blag iyo video ndayireba mbona aho hantu simpazi mbona abo bantu simbazi mbona nyine ibintu byose pu mbica amazi ndavuga ni byabindi bya social media ndabireka iyo video nyihereza umushuti wanjye amaze iyi video wayibonye mbarundebere neza uwo muntu urimo uri kubona nayoreje best friend wanjye uwo nita best friend wanjye unzi neza gutya neza ijana ku ijana arambwira ngo ariko warasaze arambwira ati ibyo bintu mbabara ntongeye no kubinyoherereza nose nyine uri kubona ari wowe ndabyibona mbona ni ibintu biri aho bikomeza gutyo abashuti banjye bose barabiboherereza uwo babyohereje unzi akavuga ati oya uyu muntu si muyango uwo babyohereje ariko nanjye ntangira kujya mbona ari njye nkajya nzuminga abaze se muyango n'uw'imbere cyangwa n'uw'inyuma abantu batangiye bavuga ngo ni muyango n'uw'imbere ngo aho ngo ni muyango ngo kera ngo atarambara ngo bracelets ngo zoom no bazita gute turiya tuboro Brian yambara ni amapaleye iyo voice note ndayifite umuntu rwose arimo arabishimangira ngo urumva ngo ni muyango ngo kera ngo atarambara paleye abanyarwanda kazi sindambara paleye sinzi nuko zisa birarangira muyango w'imbere abavuyeho okay numva ko ntari muyango w'imbere tujya kuri muyango wa kabiri uri aseka nka muyango ntazuminga umuntu nayo hereje ni wa mwana dukorana witwa DJ Trick namwe Tricky gerageza unyereke mu bakobwa biri nkoreje baba muyango nyereka muyango umwe maho ngaho Tricky akajya zuminga agakora ama screenshot agakora ibintu byose bibaho ndavuga uyu nawe rero ni umushuti wanjye buri ari kwanga kwemera cyangwa no kuvuga ati uyu muntu ni muyango nyuma yaho hari abandi bashuti banjye bari bazoheje ariko bo bakabona ko umuntu ntago ari njyewe nyuma yaho haza umushuti wanjye arambwira ati muya wabonye ibintu byabaye nkora screenshot hari umuntu unyoheje video arambwira ngo uyu muntu ni wowe ariko njyewe uwo mukobwa ndamuzi ndambwira uramuzi for sure arambwira ndamuzi yitwa gutya mbwira amazina ye ndamwamiriza Instagram ye arayimereza njya kuri Instagram y'uwo mwana nibyo koko nanjye mbona niwe numva nanjye nyine kugira icyizere umutima mvuga ngo ubwo yabonetse reka mubaze mwese uwo muyango muri kumwe mwahuye ryari mwahuye nyine giye ki mbarumbwire ngiye kuri Instagram ye mbona akuyeho ifoto ye byatangiye aseba amafoto afite yose kuri Instagram bwa kabiri mbona araje akuyeho ifoto iri kuri profile mbona ukuntu atangiye gukuraho ibintu bye ndavuga uyu muntu ashobora kuba nawe atorohewe atamerewe neza ntago ari icyo gihe cyiza cyo kuba namwaproaching ndabyorera nkajya nanabona mvuga ati kwa kunyi n'ubu ufite confidence uvuga ngo ibyo byose biragaragara ko uyu muntu atari njyewe ariko abantu aho babera abantu babi nta muntu n'umwe ushobora kubona ikintu ngo ikintu cy'ukuri ngo agifate nk'ukuri cyangwa cyemere nk'ukuri ibyo bintu ndabyihorera nyuma yaho mbona bikomeje kuba ibintu byinshi nyuma harimo undi muntu ugaragaramo kuko ni abakobwa babiri n'umugabo umwe nyuma yaho bikomeza nyine kumbera umutwaro nkajya numva abashuti banjye bose arambwira ati muya njye nahuye n'abantu turaserera banyemeza ukuntu uwo muntu ari wowe ndarakara mbabwira ukuntu atari wowe mbabwira ukuntu umuzi ngendera ku bintu ngendera n'uko ndi kubona video n'igihe imaze ariko abantu banze kubyemera none ati pu bihorere nanjye abantu barimo barakomeza bayinyoneza nkababwira si njyewe ariko ndabizi ko bari buze kugeraho bakabyumva njye nari nabifashe nk'ibintu byoroshye nyuma yaho abashuti banjye nabo ntago banyuzwe bakajya baca inyuma bakajya gushaka ba bantu yabo umukobwa yabo umuhungu hari uwo nzi wavuganye n'umugabo aramubaza ati se uriya muntu ni muyango umuntu aramubwira ati uriya muntu si muyango ibyo bintu mubimukuremo twarasebye byaragaragaye ariko muyango ntago ari we nta nubwo nziranye sindanavugana nawe sindanahura nawe mubona kuri social media gutyo ejo bundi ndi kuri Instagram umushuti wanjye anyohereza umwe mu ba blogger bakorera kuri Instagram yakoze ifoto yafashe ifoto afata ifoto yanjye n'umugabo wanjye akora inkuru ndende yandika ibintu byinshi ngo ubu noneho ngo basi nabisubiramo pe ko ibintu byarankomerekeje nanjye no mu kazi mpita mbyihorera ndavuga kame mbiretse ndamwanditse namwe se uri sure
ndamwanje sinanga gukorwa inkuru kuko ni byinshi mu mvuga ni byinshi mwanditse ariko urishwa ko ibi bintu wanditse ari byo atamwango yango nago ndishwa namwe none suri kubiterwa n'iki ndamubwira at least fati foto yanjye ishyire hari ariko rikakuza di foto ya family mo umugabo n'umwana uyishyire hari uvuge ko muyango ngo ama video ngo mwayabonye birarangira ayongera fati ndi foto yanjye n'undi mukobwa umwe nawe nari buze kuvuga kuko nawe ndumufite case ngiyo ngiyo aradufatanya akajya compara kandika wese ngo mukurikije ibintu mwabonye ngo ari muyango ngo narunaka ngo ninde umeze neza uwo muntu nawe mbona kumwandika kumbona kukomeza mubaza ibintu nk'ibyo ndamwihorera birarangira ako uwo muntu wamuvuze ko ari kazungu nuko kazungu rero ndamba ndavuza tapu kazungu nawe nyine nje ni ibintu nari nafashe nk'ibintu byoroshye kugeza igihe nagiye kuri YouTube mbona hari ikinyamakuru cy'umuntu witwa ni Badrama yagiye akora inkuru banditse tayiti ivuga ngo Yesu we ngo kimenye na muyango ngo hose ngo ubusa bwabo ngo twarabubonye gutyo tayiti ni gutyo ivuga nuko nibwo rero nahise mvuga ndavuga rero ibintu bigize gute birakomeye ariko hagataho njye nkibona video ku munsi wa mbere naravuze reka ibi bintu njye kugira gute njye mbanze kwanza mbimenyesha ubuyobozi ariko njye sinari nzi ko ahubwo iyo like ureza abantu cyangwa uvuze ngo ibi bintu biri kuzenguruka sinari mfite kuvuga ngo nabibonanye kuko abantu bose bari babyohererezanyije bose kuri snap ngaho babakobwa banda abahunga abanyamakuri biki bose bemo barabyohererezanya rero uwo munsi wa mbere ibyo byimero bibirishize nene natanze kirego ndavuga reka ndebe ukuntu ibintu bimeze kamem nshaka no kunenga abantu hano babonye space bamwe batajya kunyandikira batajya kumbwira ngo muyango ngo none ngo ugiye kubitiza umurindi ibiki ntize umurindi ubwo none ngo abantu ngo nibwo ngo bagiye ngo gushaka ngo izo video neza okay nabwo nta kibazo bagende bazishake byibuza biratuma babasha no kubirebe babanze banarebe kuko njyewe abo bantu ko ari babiri barimo ndabazi n'undi umwe ndamuzi bombi nyine ndabazi kandi nabo bari hano babibibwirira sibyo so nge rero natangaje no kubona ikinyamakuru cy'umuntu w'umustari twese tuzi bifata bagakora inkuru wagerageza no kuba approaching wakumva impamvu baguhaye ukumva nta nubwo uri muri arwana like n'abantu bashaka kugura bikahubwo bo barimo baricururiza niko navuga kuko nkurikije ubusobanuro nahawe bambwiye ngo twebwe turi gucuruza ubusobanuro wahawe ngo ngiki ubusobanuro wahawe nande na nyiri ikinyamakuru icyo ngicyo cya Badrama TV umubwira ko bidakwiye yakubwiye ko ni message ndende cyane ndende pe niba ntacyo bitwaye niba nta mabanga arimo nabanga ririmo ibanga se riri hehe ibanga rirenze ariko ubu urabona hano hari iki ibanga rirenze kuba umuntu ya like umuntu muzima ufite ubwenge arimo arareba neza akabona video none nge ntangazwa n'abandi bantu bazi ukuri nabo bantu babazi ariko nyine bakomeza avuga ngo uyu muntu ni muyango nge ntabwo kuba naba ndi muri video ntabwo ari igitangaza cyane cyane kuri ya video ukuntu nayibonye n'umwana urimo si size yanjye si shape yanjye nta nubwo ari level yanjye nta nubwo ntagari gushaka kwiyemera ariko hari ibintu kame mu buntu ukabona devo y'ibyo wakora iyo ngiyo ntabwirimo so uwo muntu rero namwandikiye nijoro nkumaze kubona iyo title uwuhe inde wandikiye Badrama ndamwe se simbona ibyo mwanga ko babakorera mubikorera abandi my brother mwoherereza ifoto y'ikiganiro aransubiza ngo muyango wowe uri inshuti yanjye reka nkubwize ukuri nta ruhare na rumwe nagira mu makuru anyuri wanjye ahubwo wenda kuba bakora iby'abandi bakora nkanabihorera njye narahagurutse ndwana intambara zo guhagarika abo bantu bose mwese nk'abastari mwaricecekeye nagerageje kubarabura ngo twifatanye turwanye abo bantu batuvuga
bwa buryarya n'ubugoryi bw'abastari bacu muraceceka. So nge nafashe icyemezo nta mpamvu yo kuvugira abativugira. Mbona ko ngomba guhangana njyenyine kandi nkikorera na business. Aho guhomba byose rero abo bana bafite uburenganzira bwo gukora nk'ibyo abandi mu gihe mwanze gushyira hamwe ngo tubirwanye. Ubu se kutaje muri comment ngo twamagane ababitangije ukaza DM ari uko bavuze bavuga abandi tugaceceka. Icyo nagusezeranya mwakunze abatwika mwanga kubamagana n'abanje bagendera ku byo mwanze kwamagana. Nk'abantu mufite ijambo nge rero nabonye ingegera zitaza ngo zidukoremo akazi ku byo twubaka zirye zonyine zanadusenye. Fata iyo nzira yo gukora business nk'iyo utekereza uko nkubwiye. Uni Badram wansubije gutyo. Nago birarangira. Ndamubwira ese hanyuma se aho wamenyeye imyaka itambutse yose wari wabona nzana abantu kuri social media zanjye? Nuko se ntazo mfite kandi zifite abazikurikira. Aho ni ugushaka impamvu uretse ko ntababajwe no gukorwa inkuru, ahubwo iyo bakora bakanavuga ibyo bahagazeho. Ariko nawe nkurikije ubusobanuro mpaye ndabona nta tandukaniro ryawe nabo n'abo uvuga babangamiye sosiyete nyarwanda. Sawa murakoze kandi nyuzwe n'igisubizo mpaye. Nimba wa mugani kunkoraho inkuru ari business, ninde kutifuza iterambere ryawe. Kuraje kandi ugire ibihe byiza. Aho yahise azarangira ngo nshuti yanjye ngo uri mu bantu nkunda mfana ngo n'umugabo wawe ngo ni ibindi nyine yari arimo arambwira ibindi nyine ubwo ibyo bya social media bibazo afitemo simbizi, sinzi aho biva, sinzi aho bigana. Nyine muri make ubwo we nahise numva ko impamvu ikinyamakuru cyo kiri gukora kiri gucuruza ngo gukonga izo nkuru zisebanya arizo zibinjiriza zicuruza. Nanjye navuze rero ntabwo nanze gukorwaho inkuru, ntabwo nshaka kuba selfish, sinshaka kwikunda. Yewe sinaba ndi muri iyo video kuko abantu bari muri video mbisubiremo bamwe mu bantu bari hano murabazi bamwe n'inshuti zanyu abandi mwarasangiye. Ntabwo navuga ngo nje hano gukoranya abantu ari nacyo ngira ngo mbwire buri muntu wese wambwiye ngo kuki ngo ugiye ngo kuma space mu nzi gake nisobanura. Ngiye mu yagusinyanza ngo mvuge ngo nje gusobanura ngo impamvu nagiye mu kabari, impamvu nakoze ibi, impamvu naguye, impamvu nifashe ifoto imeze gutya. Ubwo busobanuro ntabwo ngomba buri muntu wese uri hano. Ariko hari ibintu ubona ukabona biri too much. Ahantu ujya mu bantu ukabona abantu bari kukurebera muri image yindi. Ndimo ndishakisha, ndimo ndakora, ndimo ndiyubaka. Kandi nabwo ibyo nkora ndabizi neza ko hari abantu bari hano babireba kandi babikunda. So abantu rero muri hano ndagira ngo niba utaranabona iyo video sije kuyisakaza nabo ngabo bayirimo. Nabo ndakeka ko ari ibyago byabaguri ko urebye iriya video nabonye ari video ishobora kuba imaze igihe kinini. Nabanyirayo ubu ngubu byababayeho ndabizi ko biyakiriye banatuje munabahereza agahenge. Ariko ndagira ngo niyame mbisubiremo. Mumbabare gukoresha iyo rangaje ariko ubwo ngubwo ni gutyo muba mwashatse ko ibintu bigenda. Niyame buri muntu wese uri hano urimuraza ku nshuti zanjye, cyane cyane inshuti zanjye nizo zifite umukoro ukomeye. Inshuti zanjye nta muntu n'umwe batageraho wambwiye uyu ni muyango, wowe ubwawe urabibona ko atari we. Ngo kuko ngo umukobwa ngo duseka kimwe, abantu museka ariwo muragowe, abantu mwese musiko museka nka muyango muragowe cyangwa se nge ndagowe. Umuyango ngo uyu muntu ngo aseka ngo nka muyango smile. Niba muzi tekinoloji sinzi ukuntu mujya mubigenza, mugende mufate iyo video neza uretse guharabika, uretse kuba muri abatindi, muri abagome, muri abana babi. Mukore iyo bwabaga kugira ngo buri muntu wese mumubone muri angle mushaka kumubonamo. Nta kindi kintu cyatuma mushingiraho muvuga ngo uyu muntu ni muyango. Kuko njyewe nakomeje kurakara nkumva nshaka no gukora enquête nkamenya
neza byimbitse nkaba none unje nakishakira bari abana b'abakobwa nkavugana nabo ariko ndavugana na biki nabo bari kurwana nabo bafite ibindi bintu bibahangayikishije bibababaje nabo nago bishimye ko zira video zagiye hanze yewe n'uriya mugabo urimo ndabizi neza ko buriya nawe ahari kuba yanabonye no space n'ibiki ari ugukuriza umurindi ari ukongera kubigarura kandi nabo buriya niba ari n'abantu bafite amadepresiyo bari bamaze kubyakira harimo umwana umwe w'umukobwa ufite business naramukurikiranye narayibonye muri bio ya Instagram ye ubu nimba iyo business ariyo yari imutunze niba yari amaze kwiyubaka biragenda gute mwashatse ko mbivugaho mbigarukaho we biramugendekera gute mumbwire biragenda gute afite business ndabizi abantu mukorera muri shike muramuzi we biraza kumugendekera gute murataka abantu murataka ngo abakomeye abari hasi ngo bimeze gutya nje nago mbatinye mutazabona muyango ntavuga ntaza muri social media ngo nshanuke nze nibonekeze mvuge ngo nze ngo naje ngo kwireguza ngo naje gukora ibiki ndi umuntu ukora ibyanjye at the right time at the right moment ariko amasanga yanago nakabaye naje ku ma space ngo ndimo ndavuga ibintu by'ubugoryi ndi kuvuga kuri video hejuru y'abantu umwe babiri batatu ba umwe babiri batatu uwo ngongo ni kazungu ka boss we none yamperekera ntago ibyo bintu bijuba ni nayo mpamvu umuntu amubwira ngo icyo kintu si cyo niba dupfiki we wa mwana we ngiye kushakisha menye ikintu mpfa nawe ngiye kugishakisha kuko we ntago bije vuba utagira ngo niba uri kuri space nimba ari abantu baza kuri codinga niba nago mbizi ariko we ndaza kugushakisha menye ndi bubije deep cyangwa na umva muye buriya ntagutaka oya uzimamva Godfather nakoherereza izo chatu zishyira hano kuri dashboard reka muyango avugire reka muyango avugire 2022 uri kumva 2022 namwandikiye message yarase sibye message ze kuri Instagram ariko ni ibaze ko namwandikiye ko namwandikiye ngo ndabona nawe ufite umugore wibuke ko ari umugore mugenzi wanje sinzi ikintu yarankoze ariko ibaze ko namwandikiye iyo message irimo hano muri chat zanje nawe arangije sinzi ni imyaka 2022 kazungu ka boss arangije aranyandikira ngo ni bibi ngo babajwe n'iriya foto koko ndamubaza ibyo se wabisibiye sinzi ibintu yanyandikira arabisiba mpita mwandikira ngo I never do shit to people ndamubwira only karma will deal with you urumva ko hano naho nari mfitanye nawe some issues hano hari iyindi message mbonye nari namwandikiye ngo niba iwanyu bakuramo inda iwacu si uko tumeze ashobora kuba yari yapostinze amafoto yanjye muri bya bintu nabyo bya bitari binyuranye byo gutwita ko hano namwandikiye nimba iwanyu bajya bakuramo inda iwacu si uko tumeze my brother ni gutyo namwandikiye araza ahisha mushuti ngo byikurakaza ngo byari kera ngo bari kugusiga icyasha ese baba banabizi ko badusiga icyasha nge ubungubu nyine ubungubu nibwo baba babizi nyine baba babizi ngo nabikubazaga kera cyane bari kugusiga icyasha wimfata gutyo ubu ndubatse kandi sobanukiwe neza ibitabangamira abandi mwana wa mama nta muntu nifuza kubera umutwaro ndakwinga inzu wimbonamo umuntu mubi ndamubwira sawa okay so. Akarakanyuzemo kuri uwo nguwo ngo ni kazungu ka boss ndamwiyamye mwese mubyumva mumbabarire mbivuge gutya nimba ari n'icyo dupfa nimba ari n'icyo nkeneyeho uzanyegere ndi umuntu wumvikana tuganire tuvugane umbwire icyo wifuza hanyuma undeke na famiye yanjye ndagusabye nta nubwo mugarukaho byarangiye inkuru wanditse wazisiga wazikuraho nanjye mfite platforms zanjye mfite abantu bankunda mfite abantu nubwo waza ukavuga iki nubwo wavuze idebe bitakuraho uko yumva mu muyango
zira comment n'ubuntu za bwa ufite utafite gahunda na kintu webimbwi wena nakuretse hano ariko ari umuntu ari kwaka jambo sinzi kintu ashaka ndabuye ndaza kuri muhaso ah ngo bumuretse ubumuretse ntabwo turagerageje cyo gutanga amajambo muya birababaje reka nkubwire ubwo twabirababaje reba hano hagiye hariho abantu benshi abo bitwa ba ndi kubabona baraziska abantu bari ripupe bande ndi kubabona hari nabandi badakoresha n'urugero twita cyane babaje mu mazina kaza yitwa Caraveri kandi ari Louise cyangwa Ange hano barimo mwese rondo byambagire ngo ndabisabye uriya muntu singe ntateze kuba nje n'undi na nyuma y'ubuzima ago bizigera bikunda ngira uko ngenda nubwo mubona mba muri entertainment mba muri social media nirirwa mu bintu up and down hari ibyo nakora hari nibyo ntakora nagiye gushaka nabitekereje burangiye mbona ibintu byinshi nkabihorera abantu hano bashyira ibintu byinshi ngaceceka bakabona mbona nseka bakagira ngo nago bingeraho ndabyumva bingeraho bigeraho ariko ngababazwa nuko nta muntu numwe uranzana nganyereke ngo do n'ubutiko n'ubugambo kandi nanjye kuza hano kuri space muma kucyanga kubyuka nkandika kuri snap yanjye ngavuga ngo umva ndabiyamye oya abanzi barabizi suko nkora ni nayo mpamva benshi bavuga he muyango nagajya responding ku bintu bavuze nakaryarya ndamaze nta mwanya mfite w'amatiku nta mwanya mfite w'ubugoryi mani ndi umuntu ubuzima bwanjye burananiwe handi nshizemo ikindi kintu nahita nisarira hano mukajya mubona umuntu asigaye yarabaye umusazi mfite umwana ngomba gushakira ubuzima mfite famiye mani kandi nta nubwo ari umwana umwe niba mutanabizi mfite abantu benshi mwebwe niba mudafite ibintu byo gukora niba mudafite ibintu bizima mwabwira abanyarwanda mwiyemeje kubabaza buri muntu wese uko mubyutse twazanye uyu uyu munsi murabyutse mwangazaniya niba warakiriye uramaze ndakwiyamye yakira ukwawe nawe mvuga mfite nandi koroni yakiriye sibyo reka tube turetse njye ubungubu imana imbabare ko ndi kuvuga aya amagambo mwabi downloadinga mwabiterishaje mukagenda mukabibandika yaho mujya mubishyira simbizi ibyo ni akazi kanyu birabareba ariko ntagomba ikintu cyo kubatinya mwicare mukizi byasimbatinya mwa banyamakuru mwe kuri YouTube ndabasaba nanjye mfite YouTube suko ntabasaba suko nayoboye kugira ngo ngende mvuge ibintu ako iyo mwicaye ukagenda ugashimangira ukavuga ngo muyango yambaye apareye mu menyo wa musazi we uraryama ugasinzira mfite voice note imana njye hano nayibumvisha mwese mukabyumva ngo hano ngo ni ngo hano ngo kino gihe iriya video nabonyemo umwana ufite iPhone niba ari iriya ni kane ni kangahe iPhone ya mbere na tunes mudatuma nza kurahirana ibintu bitabaho yari iPhone X Max iriya telefone niba ari kane niba ari kabiri niba ari rimwe ntago nzi kabiri agane iriya dushe na dushe niba ari umwobo bari abantu bari barimo nimba ari he ntago mbizi niba ari kuzimu biriya bintu imana imbabarire ko ntangiye gushyiramo ibintu byo kujajinga ariko oya oya mamukabije sometimes godfather mujye mutanga hano ikintu bita iki nari ngiye kuvuga ngo ubutabera nta butabera mbonye kuri iyi mihanda ntabwo babarifatize mesaje zinshinde kuri dashboard babare uretse gato so muya harya ngo kabosi ngo yavuze ngo ribu ngo si yaba data ngo nabangu nabangu ngo nagari yabase we cyo koza mana nta kibazo so reka tubigenze gake so ngiyewe impamvu y'ispace na mu bantu muyango yabanje kunenga ntekereza ko ndimo kuko tuvugana na muyango urabizi narakubwiye ko kubizana kubivuga public cyangwa kuzanga kuri space ari nko kubiha umurindi ngo nukubiha umurindi yego muyango yahise antuka aravuga ati niba ukoresha platform imwe uza ahantu ibintu bimaze kugera n'uburyo bimaze kunyangiriza urahishiki ndahishiki urafungura space mvuge cyangwa se ugushyigikiye abarimo kumparabika turi kumwe
ngo kuko nje ntabwo numvaga ko byari bikwiye ariko niba muri nyiri ubwite yumvaga byamaze kurenga agoma no kubihagarika ngoma no kuvuga uko ibintu biri niba utubugana mu yango Godfa biba byajemo n'imiryango so kubera iki so ntekereza bwo ko hasaba mu rwego rwo kwamagana bino bintu mu rwego rwo kwamagana bino bintu navuganye na muyango ambwira nabi nguye ari Godfa ndikukwaka ijambo ihangane gato mvuge nijoro hari umunyamakuru w'umushuti wanje yanyandikiye ari kurebya ibintu namwandikiye namubwiyumva nkubwire ndakwiyamye nibiba ngombwa na nimero yanjye ugire uyisibe muri kubona ibintu abantu barimo baravuga babeshya barimo barabohereza amavideo ngo muya ngo nakureka screenshot ngo unyandikiye mubwira ko atari wowe kuko biragaragara ko atari wowe namubwiye nabi anamba barenda bizi ari kuri space bivaho ngaho bijya ku kazi urabizikora ku isibo niho noneho haba abanyamakuru benshi uwamvugishaga wese ubundi ngenza bose mbasekera uwo nahobereye mubaza amakuru wiriwe gute mbaserereza nabona ababwumva nakubwiraga gutya ngo ndakwiyamye ntunanyegere gumaho stay away genda murambaza iki abantu mu baramara bikamuri kubona ko atari nge muri video murabaza abantu barimo ese nyene mbafate mbabazane mugati mwe mwashe mugasobanura iby'ama video yanyu mwashyize hanze abantu bakareka kuyanshyiraho bavuga ngo ni muyango baseka kimwe by the way uriya mwana nabonye anateye neza kanje nago nteye kuriye noneho kujya mbanze hano mbabwire n'ukundi kuri mutari muzi uriya mwana urimo afite ukuntu ateye neza bitinyaze bimbaho mu buzima ndabiyamye akoresheje example y'izina rya Lili Pupe na Raziska yabatanzeho urugero ko bari mu mazina yabo ariko hari abandi baza mu mazina bitabashaka kugira ngo mbiclearinge mutumva ko yabatanzeho urugero nk'abantu bafite amazina atari ayabo yatanze urugero ku bantu azi avuga ko bo baza mu mazina ariko hari abandi noneho siza muri kubyumva so mutaza kwifata nari ngiye kuvuga ahandi hari nk'abantu baba mama ngengira ba mama benshi turi inshuti kurusha n'aba bana bose b'abakobwa kandi gusanga abo bakobwa nibo bamara zengurutse izo videwo mwamubonye muyango mw'abakobwa mwe ntago meze nk'amwe mbanze mbahe muyango reka tugende gatoya rero buretse gufata buretse impamvu nari nkomoje kuri Raziska na Lili Pupe n'aba mama tuba dusanzwe tuziranye akambona nje gusobanura ngo oya Godfa nimba ari ikintu mu buzima cyaba cyarambayeho kikaba cyarantunguye kikanantangaza ni iki ngiki bamama bakobwa beza muzi ko mu nkunda munakunda n'ibintu byanjye n'ibyo nkora uriya sinjye na nyuma kandi ibi bintu ndabigendaho natanze ikirego maze gutanga ikirego inshuro ebyiri ndabizi neza ko hano kuri no space ntabwo hashobora kuburaho umuntu w'umuyobozi ntabwo yaburaho ndabinginze mushakisha uko byagenda uko ariko kose ntabwo naza hano ngo mvuge aya magambo yose nge ndi muri ziriya video nabonye ntabwo bibaho ntabwo ndi igicucu bigezaho ntabwo ndi umwisikoro bigezaho mfite ubwenge ntabwo ndi robo ndabizi ko bari bumpa ubutabera ariko nibuzi ko uri kuri no space ukaba waratanze warasharinze iyo video ukanavuga ngo uriya muntu ni muyango shame on you imana izaguhane ndumva njye nanarekera naho ngaho ndumva nanakicecekera mbere y'uko ugenda cyangwa mbere y'uko mpereza abantu amajambo muyango utubwiye ko bariya bantu wafashe umwanya wo kumenya abo bantu bakwitiranya nabo ukagira aho abumenya uvuze abakorera muri shike kubera ko abantu badakiranga izina ryawe kubera ko ukorera consequences cyangwa ingaruka z'abantu bakwitiranya nabo ko wabashije kubamenya aba bantu birashoboka ko bashobora gukaringa izina ryawe cyangwa basi kuvuze ko watanze ikirego byashoboka cyangwa wagerageje kugaragaza abantu abari bo witirirwa ukareka icyo shasha kikakuvaho niba warafashe umwanya wo kubikora abo bantu wabashije uvuze ko wabamenye ariko biragaragara ko utabavugishije ese niba utaravugishije birashoboka ko abantu bashobora kuvayo bagakiriyaringa izina ryawe izina ryo mu industry muyango urakora ufite ibintu birenze kimwe ukora birashoboka ko aba bantu bashobora kuza bakakuvanaho iki shyashya bakikorera ingaruka z'ahashize habo umva nkubwiye icyo ni kimwe ikindi before yuko ufata ijambo ikindi ashaka gukirenga kino kintu
ntabwo turi ahangaha cyangwa ntabwo iyi space yakozwe ngo iyo video isakazwe abantu bayirebe nibashake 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 oya ntabwo nkwemerera urukoresha ubura sheri wikoresha ubura space yanjye mama igiye gukoresha ubura kare barerebye barerebye barayohindura nyo ariko ntabwo bikwiye turi ahangaha impamvu turi ahangaha uretse niyanjye uretse niyanjye nizabandi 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 kujya usanga izo video njyewe mbere bajyaga bivuga simbyumve simbyemera umuntu akavuga ati barampakinze akavuga ati ariko we baguhakinga uri umusazi urarwaye bimeze bite byonyine hari ahantu hano bita ku iposita ujya gukoresha telefone sha ugasanga abana bagiyemo buriya hari n'abantu babayeho ubuzima bwabo bishyura abantu mbabarira ntuyishyireho ukongera ukamuhana mbabarira mbabarira iyo ni trauma abantu hano hanze babana nayo ntago ari izo gusa hari n'izindi usanga zitari n'izo z'abambaye ubusa ari ibintu byinshi bigiye bitandukanye so rero njye ntabwo ndi hano kugira ngo nsakaze iki izo video wambwani nk'uko ubivuze ikindi ntabwo ndi hano kugira mbwira abantu ngo baze ngo bakiriyaringe oya ubutabera njye ndabwizeye buzagaragaza abo bantu kandi buzamekinga shuwa ko uwo muntu eda ni njye cyangwa ntabwo ari njye kwanza first of all ntabwo nshaka kuvuga ngo bazagaragaza ko kuko si njye ariko bazatanga iki ubutabera berekane ibintu byose ukuntu bimeze ku murongo from A to Z ndabizi neza ko bari kubyumva ni agahinda kanyishe ndava ku kazi ngataha ubundi navuga ku kazi nashaka utundi tuntu nigiramo ariko ubungubu mind yanjye yose iri kuri no case kugeza irangiye abantu mwakomeje kunyandikira mbisubemo ugiye kubitiza umurindi ngugiye ngo kuri spacing utarubizi ngagiye kubimenya nicyo gihe cyo kugira ngo namwe ubwanyu mumenye ko n'igihe bizabagereraho uwo muntu ntago ari muye nani ugateze kuba we ndabasabye urakoze cyane agahinda nagarukuzana amarangamutima sinje kubatera imwe ngo mungire imwe ndabiza abantu kuri iyi mihanda namwe mugira ariko nanoneje kubabwiza ukuri ukuri kweruye kuri mu mutima wanjye andi n'Imana none ahimanutse ikazi kavuga ngo ibyo bintu kuvuga nabwo ati Imana ndenganura hanyuma abo bantu nabo bifite amahoro yabo sinzi gahunda zabo ariko uzakenera kubavugisha barahari ushobora kunyuraho ariko mu buryo bugize gute bufite disipurine uwumva ibisobanuro byanjye bitamunyuze ashobora kunyuraho ntama nkamubuza n'abo bantu bakavugana nabo ariko nabo nimubareke none ngiye kukindi kwitirira gute se wumva n'ibinyamakuru bikomeye hano umuntu abyanditse koza ngiye ngo bari gutwika ibyo turaza kubigarukaho nyine ibyo turaza kubigarukaho nyine reka tugende gake kandi bo bavugaho bakaza bakarira inkundura reka nze nsabe abantu bari buzangaha ntihagire umuntu uzana amagambo yo gusesereza mugerageze gukontrola amagambo nibashaka bayazane ntabwo nshaka ko reka twumve so Janet ijambo ryawe mwiriwe ndabashuhuje muyango reka mbanze nkukomeze cyane wihangane take heart icyo nashakaga ngo sharinge nawe ukomeze ubarege njye narinzi ngo ntiwabareza ariko numvise ngo warabareze 3 months ago njye hari abantu banyihaye baransebye ibi bintu by'abanyarwanda gusebya bene wabo noneho bakabitwara izi abamwe bakajya bakugira inama byihorere ntabwo baba bazi ukuntu wowe ubabaye mu mutima iyo bitaramugeraho we ntabwo aba ababaye ariko babe bakakomeza bakubwira ngo ihangane ntuvuge ibi bintu by'iwacu byo kutavuga rwose bimaze kugera ahantu abantu mureke kubwira abantu ngo ntimuvuge kandi agahinda tuba dufite so 3 months ago njye hari abantu banyibasiye hano kuri YouTube nari ntaragera kuri YouTube mu buzima abantu bankoraho ibiganiro baransebya icyo nakoze narandikiye RIB ndi hano muri Canada ndandika
baransubiza bati ohereza ibyo bintu tubisesengure tureba niba bikoze defamation. Narabikoze uko bakoze ibiganiro abo bantu nakomezaga kubyohereza kuri RIB. Narongeye nkora statement kuri RIB. Noneho nkagira ngo baranyirengagije cyangwa ntibazantabara. Bifata ukwezi, bifata ukwa kabiri, iyi ni testimony nkubwira. Kandi undi muntu wese hana muntu uzakubangamira rwose muzagenda igihugu cyacu ndagishimira. Simfite ukuntu nagishimira, nashatse n'ukuntu njyewe nahemba urwego rw'ubugenzacyaha mbura ukuntu nabitangira, ariko njyewe barantabaye pe. Abantu bankoraho ibiganiro buri munsi, ko bankoreho ibiganiro nkabirikodinga, nkabitwara, nkabyohereza, nkabyohereza. Noneho ubwa nyuma bagiye kugira batya bazanamo umubyeyi wanjye ibintu bibaraje cyane, bazanamo amajwi y'umubyeyi wanjye. Aho nabuze ibitotsi na byarandenze, nabyo ndabyohereza nkora statement ndakomeza ndohereza. Ariko ntibyafasha amezi abiri, ejo bundi barantabaye, abo bantu barabihaniza babaha last warning. N'ubu ngubu sinzi niba bazabyongera, babahaye last warning kandi babaha, sinzi niba birenga ubwo nzakomeza ndegane nabo. Kandi koko nta, I don't think ko bazongera. So nje kukwihanganisha, turi abantu bagufollowinga, tuzi ibintu ukora, tuzi ukuntu wibereye ubuzima bwawe nk'uko busobanuye. We are your fan rwose, ihangane ariko ukomeze urege. Urege niba banacecetse, ukomeze uje no kuri RIB, walkingeyo, walk in ujeyo. Ariko komeza ubandikire. And sorry about that, turagukunda kandi wihangane. Nakoze cyane, mirirwe. All right, thank you so much. Urakoze cyane na Janet. Jihad widwe uraho Godfa umva je ntago ndi butinde hano sha jewe ntago ntinda kare navuganye na Muyango ndamubwira Muya ko ubundi aba bakobwa tubazi waye umuntu ashobora gukomeza guhura n'ibibazo bene kano kageni umva mwabantu uyu muntu ntagari Muyango njeweho nabigorewemo ngira ngo na DJ Brian ujya kubona ukubona abantu barohereje bahe nahe ngo dore mushuti wanyu, ngo dore Muyango wanyu, dore Muyango wanyu, ukareba Muyango turamuzi. Ariko mwabantu mwe, namwe niba zira video mwarazibonye, ni video zigera muri ebyiri. Ari video ubwo bukobwa bugerekeranye, umva barenda njya nkoresha amagambo ntuze, ntago ari wowe uzayabazwa. Abo bakobwa bagerekeranye, ubu Muyango uri kumva, ubwo bukobwa bugerekeranye, hari n'indi mbobo iri inyuma yabo. Ako mwabantu mwe utageze ntagereranya Muyango mureba muzi nuwo kujya gukora buriya bushiti noneho muri toilette, tujye tunabwizanya ukuri, uri kumva? Noneho nibitambaro, nibitambaro erega hari nindi undi we bamucaniye ho robine, bamufunguriye ho robine uriya w'igitambaro, urumva? Sha mureke babwire mwabantu mwe, Muyango turamuzi, uriya si Muyango n'abandi bakobwa bari muri iyi mihanda, ahubwo baratuje undi mwana baraho ngo bari kumwe banabyiyemerera, banabyiyemerera noneho banabyiyemerera, ahubwo kubera ko twebwe wenda tugira ubumuntu tukavuga tuti tunayasherinze nabo tukabashyira hanze, twaba tugiye gukora ibigize icyaha. Ariko kare Muyango yarize, ndavuga man, ndumva narekura aba bakobwa nkabanika hanze isi kababona. Ariko nakwibuka ko bigize icyaha, nabwiye Muyango Muya icecekere, Imana irahari, aba nabejo nejo bundi bazarinda, bazatinda bagaragare. Umva babwire mwabantu, nimba mujya ahantu Muyango aba yahostingiye, Muyango ni umuntu arara amajoro akora, iyo yahostinze aho ntashobora kujya byibura ni hamwe, nta cyumweru gishobora gushira ntagiye ahantu yahostingiye. Ni umuntu hostinga yarangiza kurira imodoka akagira gute agataha akosha. Mu by'ukuri namwe abo hari nk'abo nzi nacishijemo ijisho, biranatangaje kubona n'abagiye bazi Muyango bashobora no kwifata bakabikoherereza. Kandi abo ngaba ari bo, kandi noneho abo ni bo babi, ngaba ababyeyi bari aha bari ripupe, n'abashuti ba Muyango, n'aba barazisika, n'abashuti ba Muyango, n'aba bose, abo bose namwe mumbwire abantu baba baraho bakicara bakavuga bati koko uyu Muyango uri kwisobanura. Njyewe hari n'abantu bakomezaga kwandika ngo mushuti wanyu ngo mubuze ngo areke kujya kwisobanura, gute se nk'abo bantu ko umuntu aba yanabacishijemo ijisho areke kujya kwisobanura ziri kumwakana abandi bari mukomeze mushyaringa izo video areke babwize ukuri n'abanyarwanda, areke kuza kwisobanura, areke kuza kwisobanura, bakomeze basharinge, bakomeze basharinge. Njyewe bakomeze, uri kumva ikibazo kiri hano mu Rwanda Godfa,
buri buceche buceche mu gace noneho muyango bagakomeza bakamutwara gutyo nubu kare nahoze nahuye mu mugi n'umukobwa uri muri ya video n'ukuri kw'Imana uretse ko nihangana mbona nabangiye gukora ibigize cyaha nkamureba nti dore di muyango aho mwamubonye ajya guhostinga ateza ibitambaro nk'ibyo muri ADPR mu byukuri koko koko tubwizanye ukuri tuvuge ko ibi byo byaba pe ubu muyango n'umugore uri cipu ku buryo yajya gusambanira muri you guys mwagiye mugerageza abo bakobwa turabafite barahari mwababyeyi mwe amavideo mwagiye mubona abataraya bona ntimuna yabone kuko ayo mwabonye aba umuntu kandi arayohereza agahita munsi yandikaho ngo muyango wanyu uri kumva ngo wa muyango wanyu ngo wa mukobwa wanyu ngo wa mugore wanyu ngo wikitegerereza uri kumva ikintu baba bandika nje baramenasije uretse ko bumwe duhura nkanabwitukira turahura gye nchoboye no kubandikira cyangwa nkanabatuka muri voice note zimwe muzazumva ziri gutembera muri iyi mihanda mbabwiza ukuri muyango wacu muyango w'abanyarwanda aka mukakimenyi siwe nyirizi ya video mwanjajwa mwe udukoga udukobwa hamwe harimo n'uwashatse wanabyaye ari anicaye hano imani kurinde sheri suzashyirwe hanze je sinzagushyira hanze kubera ko byabigize icyaha ariko jyewe ngiye kukwanika keretse nkwanitse navuye muri kino gihugu cy'u Rwanda bakahita bakubona n'amafoto nkashyiraho n'indi video nkayishyiraho n'izindi fite nkazishyiraho kuko muyango barakwandikira bakakwandikira bakamuvuga bikakubabaza bajye bavuga abanyamihanda tuzi ibibirara bananiranye muyango n'umugore wiyubaha mwababyeyi mwe mbibabwiza ukuri ati yubaha se gihari n'imiyaga namushyiriramo nayo murabizi ariko mwababyeyi mwe mwicaya muyango ari mu bantu biyubaha muri iyi mihanda n'akazi akora ukuna sabana na buri muntu wese umugezeho yamusoma ku itama yamusoma ku musatsi yamusoma ku gutwi ngo karibu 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 nguwo muyango yarangizaga akurimo tukagataha agataha ni anataha mbere uri kumva sha mbabwije ukuri mwabantu abo bakobwa bicaye hano ariko muya ihangane wongere wihangane shu ntamagamo shobora kubwira yo gukomera ariko hari ijya bakobwa Imana izabanyereza gutya we uzanyereraho gato ubu bari kunyitwaraho nk'umuntu utwaye amagi amagi ibaze kuba muyango ari isuti yanjye mukunda kandi mwubaha ndakunda muyango man ariko narebe izo sibika z'abakobwa zimpitapitaho ntari kuzishyira hanze akaba ari kuvugwa muyango agahinda kakanyica namwe mwumva urwego bigezeho kubera mvuga ngo ntaza kugongana n'amategeko ngo kubera kudashyira izo njajwa hanze zigere ku mwababyeyi mwicaye aha mwabakobwa mwe mwasoresore mwe namwe muba muri aho ngaho ngo nanjye uwamumanya guhabwa ivuwe wanamukuraye ko muyango yiyuba sha Godfa birababaje Godfa ntiyumve mvuga gutya abantu benshi barabiswa murabiswa n'ishuti na muyango barakwandikira bati ehe nguyu mukakimenyi wawe izi video maranye nazi igihe kirekire kandi nizake mutibwira ko ari zo oya izi video abantu bazibonye erega mwe muzibonye nonaha noneho hari nubwo nigeze gura na muyango nkanga ibaze ukuntu mwubaha nkanga no kwirirwa mubwira abantu bari kunyandikira nkamwihorera ijambo namubwiye mureba naramurebye mu maso namubwiye nti muya hari video ziri gutsirikira zanaherekera ndazifite wumve ko ndi umunyamihanda ariko uriya si wowe tuza muyango yarandebye ari imyoza yinjira mu modoka yamamagaye bukeye uyu munsi twavuganye umutima wenda kumuturikana nkamubwira muya ko aba bakobwa mbazi wabashyira hanze muyango rero agacishamo bikore nkavuga no ariko nawe twaganiriye noneho ibaza ukuntu ariko bagirira impuhwe akavuga ngo nababyeyi none se sheri wowe ntabwo uri umubyeyi cyakora mureke mbabwire mwa banyarwanda oya gusa jiha uretse ngiye kuva ariko nabari abakobwa nabo bashobora kuba video zabo zaragiye hanze batandukanye nabura barenganye ariko mureke mbabwire ibaza ukuntu ariko bagirira impuhwe hano ngo shanga umwe ni umubyeyi ngo aheruka no kubyara mwumve muyango umutima yifitiye ngiye nahoze nanatongana nawe ariko se ntabwo uri umubyeyi di ntaguri umubyeyi uri kumva rero hano man mwumve ko mwaboneye umuntu kandi munitegereze ziriya video bambaye amapareyi muyango mwabonye ryari yambaye amapareyi nimba mwarabyitegereje nimba mureba izo video nuko ikibazo mutaba munabazi icyaba bamanikira hano none cyakwera kuriya mukobwa w'agatambaro ukuntu nono kasotse kageze no ku makaro ahandi bamucaniyeho irobine y'amazi cyokora mwabakobwa
yego nti sishobora kuba expose aha nta nundi wabikora ariko mwabanyarwanda n'abanyamakuru nje byantangaje numva n'abanyamakuru wenda muri bubagarukeho nanagiye umunyamakuru muzima umva rero njewe mana muya ihangane icyo nicyo nakubwira gusa namwe murabise video za basageze hanze z'abantu koko ntituze hano ngo tubote koko noneho bariya ntibanazwe ibanazwi bantu muri aha mu byumve ariko mana ndi kubona bapitapita kandi noneho ibaze igitangaje bari no n'ubu njeho bari kunyandikira ngubwo giye ngo kumvuga kavuga idahiye sinakuvuga komeza urye utuje upfumbate umugabo wawe uryohe undi mwana ari kubizira muri iyi mihanda umuntu azajya azira ngo nuko asa n'umuntu koko mu by'ukuri ubu yabari mu yango tukaba turanga tutarica ngo baseka kimwe we ngo ariko di ufiko munasetsa umva icyo nababwira cyo mwabantu aba bakobwa turabaza aya ma video wenda mwebwe muyabonyesha ubundi abandi ni murana yabona twe tuyamaranye igihe kinini cyane ariko kubera ko tuzi ibigize cyaha murabizi neza ama video y'abantu tuba dufite muri iyi mihanda tudashobora no kuba twazana ariko mwabantu b'Imana muse nkabururukaho mukakimenye mu mwururukeho gato aba banyamakuru bo keretse uwabafunga Imana niyo nkuru ariko kandi barangije bamaje kwivugira ko bari gukora ariko ntari ibindi mukomeza none se kuki muri gucuruza munabeshyera umuntu byibura ni byibura niyo yaba yari nayo akazana akavuga ati ni mumbabare narabatengushye ariko mwababyeyi mwe mbabwiza ukuri uriya simu yango n'utundi dutsibika twa muri iyi mihanda nuko umuntu adashobora kudushyira hanze bari kuza bitwaje icyo kintu mwumve muyango mwumve ni muyango wanyuri yasiwe uwayibonye yongera nayitegereze neza yirebe noneho munare ubu koko munagaruke munaze no kugaciro k'umuntu ubu muyango ni umukobwa uri chip cyangwa umugore uri chip ku buryo atakwishyura hoteli cyangwa ngo agira ate mu byukuri tunabwizanye kurisha munagaruke kuri ako kazi noneho muri tuwarete zirimo robine zigize gute ntabwo umuyanga ari umukobwa uciriritse bene kariya kageni vrema n'abandi tuzi anyway bayi jewe nibere mu kazi ariko muya ihangane su kuraje su kuraje all right so let's go umva okay go ahead umva njewe reka mbabwire nuko njewe iyo nje kuvuga ngo kuvuga kuri muyango abantu bitavuga ngo kubera ngo muri shuti ngo ariko njye reka nkubwire muyango muyango turakorana sibyo kandi mu cyumweru dukoranamo iminsi myinshi kabisa mu cyumweru muyango dukoranamo iminsi myinshi njya mbona abantu benshi bamuvugaho ibintu njye ndatangara kubera yuko njye muzi kenshi njyewe dukunda no gushwana na muyango turi gupfa yuko yatashye mbere akazi katarangiye arimo arambwira ati njye ndagiye ejo mfite kujya kuri radiyo mfite gutanga njya kureba umugabo n'umwana urumva ngiye kubera nabyo bagabo n'abana ndibwerabwerera nkatayigiye nshaki muyango dora dushwara dupfuye yuko yatashye agatakazi katararangiye agatano natanambwiye nkamuhamagara numva mbwira ngo yageze mu rugo ariko ndabizi neza yuko abakobwa niyo mpamvu nayisharinze kuri Snapchat kugira ngo bano bakobwa bose baze nk'abantu abantu bambere basharinze ibyo bintu sobanura neza atabyumva ukundi washarinze space ntabwo washarinze amashusho ye oya ndi kuna sharinze link ya space ngo mababarira uravuze ngo wayisharinze so babyumva nabi vuga ko washarinze ego na sharinze link yino space kugira ngo baze impamvu na sharinze kuri Snapchat nuko ariho haba abo bakobwa ntabandi bantu kandi abizi neza yuko hafi ya bose barimo ahangaha muri space nibo bantu ba mbere bafata video nk'iyo muyango si ubwa mbere mani muyango bamugendaho pe nguwo kubera ko yakoze muyango arakora kandi nimumubone gutya akorera amafaranga menshi ndakubwiza ukuri ariko ibyo bintu bikaba ikibazo ninde uzanye muyango muri ibi bintu sindigera mbona muyango ngo yatanye ngo na runaka yajyanye ngo na runaka ngo yahararanye na runaka agira abantu biwe bahoraho ngaho sibyo ibi bintu bya video bimaze igihe kinini cyane video zasohotse kera turavuga ko none sundi niba atari wowe tubireke ubwo ariko babakobwa babandi kandi utagira ngo naba ari kure yiwe nabasanzwe baziranye nawe nabasanzwe basuhuzanya nawe bavugana nawe nabo bashaka gusharinga ibyo bintu ariko none ngiye ufite ikibazo nk'uyu mutipe ngo ni kazungu ka bose last time naramwandikiye sibyo ndamwandikire se bro ko wapostinze muyango ugapostinga na Sonia sibyo mu by'ukuri
aba bantu uri gupostinga man nturi sure ntuzi ukuntu ibyo bintu byabo byagiye hanze uri kubitiza umurindi ngubereka abantu ndanamubwira ni se wasibye iyo foto wa postinze kutarishwa ko uwo munari muyango ikindi kandi ko twe muyango tumuzi tubizi ko atari we ukareka no kukomeza kumusezereza uraka ari umubyeyi ufite umugabo n'umwana Kabosa afunga umutwe ngo wanga afite ukuntu akora ibintu byenge ibingo nibyo napfuye ngo na The Ben anshaka kusubira ibintu byinshi ndamwihorera uyu munsi Godfather wabonye chat nakoherereje nongenda mwandikira ndamubwira ariko bro kuko umusesereza umuntu w'umubyeyi kweri ko nawe uvuga ko ufite umugore sibyo ko mu gitondo byo ukajya gucuruza miti kugira ngo ubone amafaranga yo kuza gutunga umuryango wawe aka kanya baje bagari ku mugore wawe ubizi neza yuko atariwe ntago we warwana inkundura ngumva ngo njyewe nimuzongere ngo kumbwira ngo ubusango niyo mpamvu ngo namwe mwese ngo mba numva ngo nshaka kubareka namwe ngiye n'urwandika kuko ntago ntahi wawe sindi wawe ariko ibi bintu uri gukorera umugore w'undi muntu ejo nawe babikorera umugore wawe kandi wababara yewe no kujya kurega ndamubwira rero impamvu mbikubwiye bino nuko mbizi neza yuko anytime bashobora kukurega kandi nta kintu byakumarira bakoreza uri umublogger ucuruza miti ugatana wenda n'utwo dufaranga duke two kuri social media uratubona si, ngo ariko gabantu ngo bafashe libu ngo bagira nkaho ari kwabase okay bro aba buretse gato Godfather mama horo kuko arimo n'abashuti bawe ngo guki we ngo uretse gato badrama naga ari umuntu wawe uravuze badrama komeza man last time badrama yaraje arapostinga mwese mwarabibonye kuri Instagram afite ikibazo cyuko abantu bo muri social media bavuga inkuru batazi badahagaze arabipostinga babaye pe nanjye navugaga ko se wa mugana umuntu katanibereye no mu Rwanda kukibaza gupostinga ibintu bamuvugaho nyine araza arapostinga ukuntu bamukoraho inkuru nyine atari byiza yerekana uruhare rwo muri social media ko atari byiza kuza gukoraho inkuru umuntu utayizi ariko biratangaje nimba nawe reka mbabwize ukuri ikintu wifuriza mugenzi wawe ikintu wifuriza wowe ko kitakubaho ntukazajye wifuza yuko mugenzi wawe gishobora kumubaho sibyo uri umuntu uzwi uri umuntu twese tukubaha dukunda nge Badrama ndamukunda sibyo na Muyango ndamukunda sibyo ariko biratangaje niba umuntu umubye urumva Muyango niba afashe umwanya wo kure ikinyamakuru cy'umuntu uzwi akabandikira akababwira ati ibi bintu umwankoze y'inkuru ariko sibyo mbere yo kujya kukurega umuntu kubanza ko kwihera warning akakubwira ati iyi nkuru umwankoze ariko ntaga ariyo mu byukuri kandi namwe mufite uburenganzira bwo kumpamagara mukabanza mukambaza ese Bria iyi nkuru ko tugiye kuyandikaho ibi bintu nibyo cyangwa nawe ufite version yawe ugomba gutanga kugira ngo uclearing ibintu tumenye ushireho umucyo kuri ibi bintu sibyo umuntu akamusubiza amwumvisha yuko nabo uko abandi bacuruza nari gucuruza none sugo bizagenda gute umuntu ajyaza nyine kubera yuko afite platform ngo kubera yuko ngo amatiku niyacuruza amatiku uwo uri gucuruza amatiku ariko hari umuntu uri gusenyera sibyo niba aka kanya umunota umugabo wa Muyango ashobora kujya kuri icyo kinyamakuru agasanga nawe ifoto yiriho kubera Muyango urumva ntabwo kimenya ari kuri iyo foto kubera nka kimenyi ayiriho kubera yuko bari kuvuga Muyango ariko na kimenya bigendeyemo ushyizeho ifoto ya kimenyi ushyizeho ifoto y'umwana ushyizeho ifoto ya Muyango wanditse inkuru wanditse ni ibinyoma none ushatse no kumvikana na ba nyiricano ubumvisha yuko ibintu bakoze atari byo sibyo ahubwo nabo bahise bavuga ati ngo natwe twaranditse ngo namwe none ni ukuvuga ngo Muyango we yazize yuko atigeze ajya muri comment ngo avuge ati ibyo muri abantu bari gukora nibyo sibyo buri muntu wese anafite platform ye afite n'ukuntu ayikoresha ariko nimba byagera ku muntu ufite platform nkuko wenda Godfather ashobora kuza hano akaza akibasira ati okay mwabonye amashusho ya runaka ati wakakubiseho n'umugabo we abantu igihumbi hano bakurikiye ino space bari kubireba hari abantu batazi kujya gushishoza bavuga ati si ibi bintu nibyo cyangwa si ibyo hari umuntu ubona honyine title y'inkuru agahita avuga ati kumbi ni kuri yabateye mani n'umuntu wagukundaga akakwanga akavuga ati niba ngiye nkurikira Muyango namukurikiraga nzi ngo n'umubyeyi wiyubaha none ari kujya gusambanira muri dushe uyu muntu nago ngomba no kumufollowinga nta nubwo inshuti zanjye zigomba kumufollowinga nago mani uwo muntu akakwanga atari ukazi ukuri ari ukubera ko yabonye ko umuntu yabyanditseho guys nimuha abana amahoro sibyo
ni muhabana mahoro nimba nibohereje n'umuntu iyo video akabwa ati umuntu siwe uhabyakiriye gutyo kugumuhisharinga utoteza abantu.